Ndagusuje kandi nkwaye ikazi wukurikiranye Aisha 250. Reka nizere kumeze neza, imishinga yagenze neza ndetse n'akazi kawe. Nimba utakora subscribe kuri channel, ndagusaba kuba wayikora kugira ngo uzajye ubashe kumenya amakuru agezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Riko uyu munsi turebere hamwe isi yose hanze amaso, aho n'ahandi ni mu gihugu cya Mozambique. Itangazamakuru, imiryango mpuzamahanga bose bari gukurikirana hafi urugamba leta ya Mozambique ifatanyije na leta y'u Rwanda mu kurwanya umutwe w'iterabwoba urimo gunganya umutekano mu ntara ya Cabo Delgado. U Rwanda rwabaye urwa mbere mu guhamagarwa muri urugamba ndetse no kwitabazwaho rukomeye muri urugamba. Ese ni ukwiye cy'u Rwanda ariko rwahise ruba urwa mbere mu kwitabazwa? Igisubizo cya hafi wasobanuramo ibi bintu ni iki ngiki: umurava, ubuhanga, ikinyabupfura biranga ingabo z'u Rwanda za RDF. Nibyo byatumye igihugu cya Mozambique cyihutira vuba na bwangu kwitabaza u Rwanda kubafasha kurwanya umutwe w'iterabwoba. Ubu butumwa budasanzwe ingabo z'u Rwanda na polisi zoherejwemo, aho u Rwanda rwohereje abasirikare na polisi bagira ku gihumbi, anga harimo abapolisi 300. Aba ngabo yejwe muri Mozambique si abasirikare cyangwa abapolisi basanzwe, huya, kuko aba ngaba ni abasore n'inkumi baba baratoranyijwe, baratoje bidasanzwe, bafite ibikoresho bihambaye by'urugamba. Uyu ni umutwe w'ingabo udasanzwe mu rurimi rw'amahanga akunda kwita Special Force, aba nibo bagiye muri Mozambique. Buri rugamba aho ruva rukagira ruba rufite umuyobozi warwo, Major General Innocent Kabandana, uyoboye ingabo z'u Rwanda zoherejwe mu butumwa bw'amahoro muri Mozambique mu ntara ya Cabo Delgado. Ese uyu musirikare ni muntu ki? Reka tumuvuge gatoya. Major General Innocent Kabandana, igisobanuro cyiza wamuvuga mu abantu benshi batamuzi cyangwa n'abamuzi bakamumenya vuba ni iki ngiki: ubunyangamugayo, ubuhanga, kuvugisha ukuri, ishyaka ndetse no gukunda igihugu. Major General Innocent Kabandana afite impamyabumenyi ya Masters muri Business Administration kandi yigeze no kuba umuyobozi mukuru w'ishuri rya gisirikare ry'u Rwanda. Major General Innocent Kabandana yagize uruhare rukomeye cyane mu rugamba rwo gukaka genocide yakwirwaga Abatutsi 1994. Siwe wenyine uri kuri uru rugamba, afatanyije na mugenzi we Major General Christopher Arthur Kiyombe, ayoboye ingabo za Mozambique. Intara ya Cabo Delgado, intara ifatwa nk'intara ikomeye cyane, dore ko ifite ibikorwa byinshi bumbatiye ubukungu bwa Mozambique. Ubu ngubu hashize imyaka itanu barwanira banonganya umutekano mu intara ya Cabo Delgado. Umutwe w'iterabwoba wa Alisuma wa Jama wiyita Al-Shabab ukaba ukorana bya hafi n'umutwe w'iterabwoba wa Islamic State. Uyu ni umutwe ukomeye cyane uhunganya umutekano hirya no hino ku isi. Izi nyeshyamba zakomeje kugenda zihunganya umutekano w'abaturage, bamwe zibakora mu byabo, abandi zirabica, zitwika imihanda ndetse zangiza n'ibikorwa remezo byinshi byari bitandukanye byabiye muri Cabo Delgado. Si ibyo gusa, izi nyeshyamba zangije kuko kampani zimwe na zimwe zakoreraga muri iyi ntara zose zatangiye gufunga imiryango. Ubukungu muri Cabo Delgado butangira guhagarara, ubuzima burahagarara muri rusange, abaturage bajya mu nkambi z'impunzi. Nk'ingabo zifite ubunararibonye, zifite imyitozo ihambaye, zifite ubumenyi bw'urugamba ndetse n'ibindi byinshi, batangiye gutegura urugamba rwo kubohoza intara ya Cabo Delgado, dore ukuntu urugamba rwahise rutangira gupangwa. Uru rugamba rwagabwe runyuze mu byerekezo bibiri, kimwe cyo mu majyaruguru aho ingabo zaturutse Afungi zinyura Paloma zikagira Mocimboa da Praia ziyowe na Brigade General Pascal Muhizi, izindi zigagurukira mu Weda zinyura Awasse zihurira n'izindi muri Mocimboa da Praia ziyowe na Lieutenant Colonel James Kayilanga. Ingabo z'u Rwanda zagize Awasse nyuma y'iminsi mikinye ishyamba zimiye inabi ingabo za leta. Kuva mu Weda kugera Mocimboa da Praia hose habiri imirwano ikazi. Iya mbere yabiriye mu gace bita Tiaka, agace katugoyemo cyane bitari cyane nahiriya mihanda yahuriraga muhanda uva mu Weda ahurira nuwaha nuva mbaho nuva makomia yari mu masangano y'inzira, ku buryo kuhatakaza kwa kumwanzi urebye niho yashegishiwe cyane. Ni ahantu yavaga yinjiraga ava mu tundi turere haba mu majyaruguru haba mu majyepfo, ku buryo iyo mihanda yabaye isibanira. Ariko nta kidasanzwe kuko twaje tubyiteguye kandi yararashwe tubasha kuba mutsinsura. Utundi duce two muri Cabo Delgado twose twavuga ko turi mu biganza byanyu cyangwa hari ahandi tuvuga umutekano aho dufite ikibazo gikomeye? Hafi ya twose tw'ingenzi turi mu maboko yacu, ibindi bice ni ibya kure tumwumva ashobora kuba akoresha nabyo yigaruriye,
ariko kuri twebwe nkuko nabivuze iki nicyo cyari igicicuro ikirindiro cye ibirindiro byo bikuru ku buryo nibindi numva bitazamworohera akandi kantu ahamwe hageze sangahe saa mbiri za mu gitondo twari twahageze kuko twaraye bugufi twaraye mu kilometero kimwe nabo ku buryo mu gitondo mbere yuko twinjira hari aho bari badutegeye hariya mwabonye imirambo so urebye urugamba rwabo niho rwarangiriye ibindi babonye uko ari uguhanyanyaza bahitamo guhambira utworoshye ni makeya cyane bahunga makeya cyane kuko twahise tubasakiza mu rukerera saa mbiri twari tumaze kubasakiza iwaringa hose zikomeza imbere ahitwa Awasse ariho hari ibirindiro bikomeye ahanga Awasse zarwaniye mu gihe kingana nk'iminsi ni urugamba rwari ruturushye cyane urugamba rwatangiye ku itariki ya 23 Nyakanga ingabo z'u Rwanda na Mozambique zirakambika ariko umunsi ku munsi izi nyeshyamba zigakomeza kurwana sishaka kongera kuhisubiza Major General Fred Habarugira numwe mu basirikare b'u Rwanda bahageze mu bambiri sa ikaba byari ibirindiro bikuru by'umwanzi cyane cyane bimufasha kugira ngo ahuze ingabo ze mu byerekezo bitatu bitandukanye kino cyerekezo mureba haruguru kijya muri komini yitwa Mwedumbi makomeya nambawo ariho arafite ibirindiro bye bikuru hano hakurya hakaba ikindi cyerekezo bita pangera mitope naho yarafite ibirindiro by'umwanzi bivuze ko iyi ngiyi ari center of gravity gufunguye umuhanda yagombaga kuharwanira bikomeye kuko twari dufunze inzira zimugezaho ibikoresho zihuza n'abasirikare be twahageze ku itariki 23 twaharwanye iminsi ine kugeza ubwo umwanzi atsimbutse biba ngombwa ko tujya kurasa n'uwitwa Kinda efingi ku kiraro kugira ngo tumubuze gukomeza kuza hano noneho biba ngombwa ko n'izindi ngabo zacu zari mu gice bya Paruma zimanuka agasa nk'aharashwe mu nzira ebyiri ubwo twakomvuye ahangaha dukomeza tumukurikira tumurasa ahitwa Momo tumurasa ahitwa Mwetope tumurasa n'ahitwa Mangoma aribwo twasanga aho duhuye n'abayobozi bacu baturutse za Paruma bisa nk'aho dufunze umujyi ariho umwanzi yaze guhunga yerekeza yambaho aturutse Mocimboa da Praia ubu ngubu ugeze muri Awasse ubona ingabo nyinshi na polisi by'u Rwanda birinze umutekano kugira ngo abarwanyi b'uyu mutwe batungira kwigerura ahantu ubu ngubu aho urugamba rugeze ibice bisigaye kubuhuzwa ni bitatu ni siri 1 na siri 2 ndetse n'agace kambari mu minsi yashize nyuma y'ibitero byose ingabo z'u Rwanda n'iza Mozambique zimo zihashya umutwe w'iterabwoba yaje kwijundika u Rwanda ivuga ko u Rwanda rurimo ruhungabanya umutekano wa Islam bari muri kino gihugu cy'ibikorwa ari iby'ubushotoranyi kandi ko bashobora kwihorera ku Rwanda gusa ibyo ngibyo byose ntabwo byatumye ingabo z'u Rwanda zirekira umuvuduko ziri mu guhashya umutwe w'iterabwoba ku ruhande rw'ingabo z'u Rwanda zivuga ko ziteguye guhashya umwanzi w'iyabaturutse hose ndetse ko umutwe wa Islamic State ushatse kwihorera ku Rwanda ingabo z'u Rwanda ziteguye kuba zizawuhashya ziva inyuma kandi zikawutsinda ku itariki ya 18 ingabo z'u Rwanda zagabye igitero gikomeye ku nyeshyamba mu gace kambawo ni nyuma y'urugamba rukomeye rwagabwe n'ingabo z'u Rwanda zimwe zinyuze mu gace k'amajyaruguru izindi zinyura mu gace k'iburengerazuba zimwe zari ziyowe na Brigade General Pascal Muhizi zaturutse ahitwa Paruma mu gihe izindi zari ziyowe na Lieutenant Colonel James Kayiranga zaturutse ahitwa Awasse amakuru akomeje kutugeraho nuko ingabo z'u Rwanda na Mozambique zatangiye kugira ibitero bikomeye cyane mu duce inyeshyamba zirimo ziragenzura muri utu duce harimo akitwa Mbao aka kari muri kamwe mu duce izi nyeshyamba dusiganye mu maboko yazo izi nyeshyamba zisiganye 10% icyo duce zimo ziragenzura bivugwa ko izo ngabo zijya gutera muri Mbao zaturutse mu bice bya Mocimboa da Praia izindi zituruka muri Moweda aino hari ibirindo bikuru by'ingabo z'u Rwanda zose zaturutse mu mpande ebyiri ku buryo byafashije mu gutangatanga izi nyeshyamba agace kuramo imirwano ubu ngubu ni ishyamba bigoye kurigeramo cyane cyane kuriyamo n'inyamaswa z'inkazi nk'uko byakomeje kugenda bivugwa binatangazwa n'abaturage baturi hano hafi ndetse n'abazi kano gace ubu ngubu urugamba rugeze kuri ingabo z'u Rwanda zisubije 90% by'ubutaka bwagenzwaga n'izi nyeshyamba izi nyeshyamba zimwe zagenda zitsingwa kandi zicika intege inkuru y'uru rugamba rwose tuzakomeza kugenda tuzikugezaho uko zigenda zikurikirana turagushimiye cyane kuba wakurikiye ibiganiro byacu njye bakiguteguriye nitwa Shemire ni amahoro y'Imana abane namwe.